Knowless ari yagiye. Nari ngize ngo yancitse. Nore mumongera gufana, uzi ko n'ifoto yawe yayometse ku rugi rw'igikoni? Imeze ute? Ari hehe? Ah, nari nyobye. Uyu niwe bita Kerema. Kerema ninde? Aya uvuye imbere nkureba. Okay, murakoze. Gusa ariko Knowless, mfite mushiki wanjye, hari ukuntu twajyaga tugabana abasitari, nari naragufashe wafata The Ben, none Kerema sha mujyane nyine, nta kundi. Ariko hari story twajyaga twumva kera muri primaire, i primaire ni secondaire nyine, hari ukuntu ibihuha biza ku basitari runaka. Twajya kumva twumva story ngo umuntu bita ngo story y'urukundo rwa Knowless ngo na King James. Urukundo rwa Knowless na King James, ngo King James ari umusore ngo watinyaga abakobwa cyane, ngo abatinya ngo agira ubwoba, ngo n'umunsi umwe ngo barangira generation yose ngo baza kubwira Knowless ngo genda ngo umukunde, ngo turebe ko yagukunda koko, ngo by'imikino. Ngo Knowless aragenda aramukunda, ngo King James abaremeye, bahita bavuga ati: "Wow, turabikoze." Niba ari byo simbizi, niba ari ibihuha. Ngo amaze kubikora, ngo Knowless ngo ahita agaruka nyuma, ahita abwira King James: "Wewe." King James ngo yaramaze kujyamo neza. Knowless ahita avuga ati: "Yewe, tihangane pe, tibe banyoheje ngo ndebe ko washiduka nawe." Ngo nibwo King James yari aririmba ya ndirimbo ngo: "Wanzanye mu rukundo ubonye mageze uransiga, ya magambo asize umunyu wambwiraga." Noneho gusubizanya byahozeho, ngo Knowless nawe ahita amusubiza ngo: "Isomo niba utararifashe bazongera bakwereke." Iyo story twarayumvaga, niba ariyo ntago mbizi. Nyir'ubwiye iyo story niyo. Niwe watubwiriye umuhungu kuriya yo King James we.